Wapi, wapi? Ah, murashaka iki? Haji, bimeze bite? Sawa sawa. Mbera cyane. Makuru. Hano se hari. Ariko uratuka. Agatotsi kari kantwayeho gatoya. Ni amahoro ariko. Amahoro. Hano hari iki? Sha, ibintu byose ba bakobwa ariko bagihera. Nana. Harimo iki n'iki? Reka mpamagare Nana. Adeline. Adeline. None se abo bantu bakira abantu bari hehe, byagenze bite? Araje, araje. Umukobwa nyine ngo yaje, reka aze muvugane. Ariko iki kigabo ndikubona kiri kubica ku ruhande, iki nicyo gikoresha abana batujuje imyaka. Eh? Njyewe se? Kare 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 kare. Wayobye. Niba ari n'ibyo bazanye, ahubwo nimusohoke. Abo bana bari hehe? Bari. Hano ni muri orphelinat. Eh? Abo bakozi bawe bahari baze hano. Urambaza abana, hano ni muri orphelinat. Abakozi bawe bazane hano. Urabashakira iki ko bakwakira? Adeline! Jesus! Jesus! Kanze mwirebere, nta kibazo mwe muhagaze. Garuka hano, garuka hano, babahamagare se nta nimero yabo ufite cyangwa ubahamagare. Bahamagare kuri telefone baze vuba vuba. Uyu mukobwa se ko yanze no kumfata? Eh, mukomere, mukomere muyobozi. Mukomere cyane. Mwe mwaje gushaka serivisi kanoze hano se? Agaserivisi? Eh, Suzi ko ari simubizi ko ari kwa Haji? Niyo, ndabizi ko ari kwa Haji. Hano byose biba bihari. Ubwo ibijyanye n'iki, n'inzoga se zirimo? Bijyanye n'imirire. Eh, Ubu nawe waruje muri resitora se? Nanjye mba nje kwiyaranja nk'umugabo. Kwiyeranja. Kuko ntangawe kuba tuhahuriye. N'umusore mwazanye. Iyi nayo twazi. Serivisi kanoze. Ni kwa Haji reka. Mwadufasha mukicara se? Adeline! Kugira ngo waruje kureba agaserivisi kanoze. No hari n'amazi. Mubizi ko hahoze akaresitora. Nari nzi ko hakiri muri resitora. Ntabwo nabiherukaga, nta makuru yabyo nari. Yampaye wowe waracika. Gute? Aha ngaha ni kwa byose. Ni kwa byose. Musore we, ntabwo bakwakira se kuticara? Hmm? Byose si ibijyanye Nta serivisi yakuzanye aha. Aha ngaha twe tuhazi ku Njyewe izina rya naje resitora. Naje nje nko kwiyakira, nshaka kurya, none ntegereje ko banyakira, ahubwo ubu ndi kubona sinzi uko byagenda. Reka dutegereze turebe, baratwakira. Serivisi zinoze. Serivisi rwose hano barazitunganya. Hai. Abo bana b'abakobwa bambwiye ko bakorera hano, ngo ukoresha aba bana b'abakobwa batujuje imyaka, bari hehe? Ariko akumiro n'ikorosi rya Rwama ngo iki? Abo bana bari he? Nese ubundi abakozi bagukorera bari he? Baraje. Bari mu turimo twa twaba hariya mu gikari, baraje. Wa, dore n'uyu nguyu, dore n'ubundi najyaga mwumva bivuga, dore n'ubu, dore yahaje, dore ndamusanze. Njyewe? Wowe, wowe. Reka reka, reba neza. Cyangwa niyo serivisi wavugaga inoze wari uje kure? Aha ngaha tuhazwi ku izina rya resitora. Umva, umukiriya wanjye ni mumwihorere, muramubaza iki? Mumushinzwe iki ubundi? Muza muteza akavuyo muri resitora z'abantu, muba muzi zarashinzwe gute? Eh? Ukeneye abo bana b'abakobwa bari hehe? Bakubeshye wowe. Jesus! Nibagaragara batujuje imyaka biragenda. Jesus. Mwebwe muri icyo mushaka, si muri aha ngaha se turi kumwe? Asa nawe kuko tubizi ko usanzwe uhaza, wakerekanye abo bana b'abakobwa. Reka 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 reka, njye ibyo bintu ntabyo nzi. Ntabyo uzi kandi. Siyo serivisi wari uje kureba inoze? Ni ukuvuga ngo serivisi inoze, iyo nje bakampa ibyo kurya, hari serivisi inoze kurenza uko se? Icara ngaha tubanze tubiganireho. Nawe uri mu baza guhaha abo bana batujuje imyaka, muri abafatanyacyaha nande nahaye. Ako wa mugabo uje kutubangamira. Ntabwo nje Uje kubabangamira. kubangamira abakiriya banjye. Ntabwo nje kubabangamira. Sundi ushinzwe iki? Njyewe nshinzwe iki? Eh, Ntabwo uzi akazi noneho nshinzwe. Nakabwirwa nanjye n'uwakakambwira ko atangiye kubangamira abakiriya banjye. Nta kibazo, ubwo utabizi uraje ubona icyo ndi. Abo bana. Aba bana ko bayora? Ako wa mugabo we, hano ni mu Yewe irerero. nje ahangaha amakuru nyafite. Hano ntabwo ari mu irerero. Nje amakuru nyafite wa mugabo. Hano ntabwo ari muri aruferiyo, urumva ikintu cyo kuza ubaza. Aba bana ko bayorara? Hadatanga serivisi inoze. Ibyo nawe se nibyo wari uje? None se mumeze mute mwa bagabo? Umupira. Ko mperuka ahangaha ari iwawe, uyu mugabo yimukiye hano iwawe? Sinzi ahantu yanyuze. Ntabwo uzi ahantu yanyuze? Abase b'abakobwa bakora ahangaha, abase b'abakobwa bakora ahangaha. Uyu ni mushiki wanjye nyine, twari twigendeye. Uyu ni musaza we, umusaza we. Ndetse yaranakoze. Kwa mukobwa bite byawe? Amakuru yawe? Ukora hano? Niyo bita. None se wa mugabo, tumwe ko ntabwo ari amahoro? None se ibi ni ibiki ndi kubona? Uyu se ashinzwe iki? Eh? Ndi umuyobozi. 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 Mukobwa. Mureke njye kunyara, mureke njye kunyara. Nawe ucara aho ngaho. Kwa mukobwa nawe uri gukora? Witwa nde? Muhamagara. Adeli! Adeli nawe! Umva se muyobo. Nyine. Nta magambo yawe dukeneye cyangwa se mu kanya turaza. None se. Ndashaka kunyara. Umuyobozi. Ntabwo ubundi mutwereka ikarita y'akazi. Ntabwo ukatwereka ikarita y'akazi. Ikarita y'akazi y'isi umunsi. Bicara. Uyu. Uyu mwana w'umukobwa akora hasi. Niko mukobwa. Warutse aratwite se? Oya, ntabwo iruhande ntajya ihariye. Arahazi. Ni uguhaga, ntajya ihariye. Nanjye arahazi. Siko. Nahagaze, nahagaze. Arahazi. Eh, ni uguhaga. Batera ikibaga. Batera ikibaga. Ntabwo muri kumva. Kandi mufite ibibazo. Niko mukobwa. Ninde waguteye? Uyu arahazi. Ariko. Arahazi. Niko mukobwa. Niko mukobwa, ninde waguteye? Arahari. Hano hari ni uguhaga wa gikobwa we. Mpagaze wangaburiye. Ntabwo yagange gakobwa. We wangaburiye. Ninde nshaka umuntu waguteye? Njyewe Umukozi wawe? ngaha ndahakora. Hagarara, hagarara. Nanjye ndavuze ngo hagarara hano. Ibibazo byose niba bishingiyeho. Ndaje. Urabigiye hehe? Urabigiye hehe? Ubwiherero. Urashaka kubikorera aha ngaha n'iwawe. Abakozi bawe bajyanye. Umuriro wajyanye interero muri aba bantu. Mwicare mureke kureba icyuma. Ah, ubundi mwebwe bite byanyu? Ubundi ikimenyetso kigaragaza ko twabonye abana b'abakobwa kiri hehe? Bite byanyu ubundi? Ntabwo bigaragara. Ntabwo ujya wita. Uko bakigawe. Ntabwo ujya ubundi wikuye umupira. Ntabwo ujya wikura umupira. Ntabwo ujya wikura umupira. Ntabwo ujya wikura umupira. Ndabyemeye. Ntabwo ujya wikura umupira. Ndabyemeye. Uyu ndaje. Ndabyemeye. Ntabwo ujya wikura umupira wa kigabo. Mwicare twabumvishe, mwicare. Niko haje ko wambwiye ko ufite ubunararibonye bw'uko watuburanira, none rero wadufatiwe mu cyaha. Ngaho rero bwa bunararibonye bwawe. Wa mugore, ndavuze ngo guma hano. Wewe wareka kwihagarika. Intandaro y'ibibazo Akamenya ni ko wambajije umuntu we waneye inda wamubonye cyangwa wamubonye. Ntabwo ari we wamwaneye. Ntabwo ari kuko muwo mudashaka. Ruriya rukeneye. Ntabwo ari we. Muyobozi, nturiye muburaniriza uriya muntu. Ndavuze ngo Kajya kwihagarika. Ndavuze ngo ngwiki. We We mugumye hano. akarengane. We mugumye hano. Ndavuze ngo mwe mugumye hano. Ikibazo cyanyu kigomba gisubire. Ariko wa mugabo, ni wowe uri aha ngaha, wakuranye iki kugira ngo ujye gukora utwana muto ubu akwiye igihano kimukwiriye? Ngo nakumva. Arananiye. Ufite umugabo cyangwa mu bana bangana gutya? Wa mugabo, ikibazo ufite ni ikihe? Wasabiye imbabazi. Nta mbabazi nagusabira, baguhaye. Jesus! Jesus! Ntabwo nzongera. Niko mwakoze, ni mwebwe mwakoze. Jesus! Atagenda. Jesus! Ngo bimurenga atagenda. Hari icyo yamburanye, hari icyo Nyine batamuhaye. hari icyo udafite. Nyine byose ndabizi. Biri hehe? Nanjye Se bihe? Ahubwo mwebwe nanjye mwari mukwiye guhanwa se twigeze muri Hari ugasanga umudamu ugize bagize bafata bakamushumika ngo naze ngo Umva nitsakuriza. Bagusaba akazi. Nitsakuriza, ndebera nk'aka gahinga. Karamaze. Ndagiye, ariko muzabona abafana. Kabona ishyano tuyemo kagenda nk'akarwaye ikintu undi nkayo wamenyanaga na kariya kantu umumaranye ko najya mburira n'ibintu yakire. Umva, naraje nkugire umukozi wanjye ujye unkorera, n'ubundi ndabona nta myaka magana. Ubwo tutamujyanye tukaba tugiye tutagiye kumva urubanza rwose tukamukurikira. Nagende, ntabizi we se wagushoraga muri ibyo ngibyo ko azamutanga. Nyamara tukamukurikira ibyo ari byo. Yes, ni wa muhungu w'Ibura TV Rwanda mukunda, wakunze ibihangano byacu. Kanda subscribe, share, comment, ubundi twimanukire. Ejo hari imbere bafite imizigo ya danger, ya danger. Wowe icyo usabwa ni ukunkurikirana 5 kuri 5, ubundi tukimanukira, ubundi nkabatamo imizigo ya danger. Icyo usabwa ni uku.